Njabanita pastori Eugene Kiruhura. Ntuye muri America mu state ya Iowa. Yego. Kabandi umushumba w'itorero rya Shalom Covenant Church. Ya hanyuma pastor igitumye twifuzaga kukuvugisha uri umushumba nk'uko bivuze hari impanuka iheruka kubaho ya cyane cyane abantu bari bazi Pasteur Théogène wo bitaga inzahuke hanyuma hari abantu babiri bari kumwe mu modoka bivugwa ko bari bavuye aho muri Amerika. Amakuru nagerageje gushaka nuko namenye ko wari umushumba wabo donc bari abakristo mu rusengero rwawe wenda tutararengaho byaba ari byo cyangwa wenda twaribeshye. Oya nibyo bari abakristo bacu dukorana umurimo w'Imana. Hanyuma umushumba mwe mukimara kubyumva mwabyakiriye gute nk'abantu nyine nk'umushumba mwabyakiriye gute mwabikozeho iki? Byaradutunguye kuko ku cumweru co hirya nk'iki cashize cejo twaravuganye n'uriya mama witabye Imana asezera afashe indege agiye muri Uganda. So twumvishe ko yitabye Imana kuwa kane. Byaradutunguye cyane kuko twari tuzi yuko tuzongera kumubona zindutse. Ariko se hanyuma yego yes hanyuma warumbaje muco tubikoraho nta kindi uretse ko twabaye hafi y'umuryango we kubasengera kubahumuriza mu ijambo ry'Imana no kubafasha buryo bw'ibikorwa mu buryo busanzwe bw'amafaranga kugira ngo tubafashe tubabare muri ibihe bitoroshe. Yego nibyo ngibyo twa bashobora gukora. Ese pastor buriya uriya mubyeyi yarafite abana bangahe? Yarafite abana bane. Ugasize abana bane? Umubyeyi uriya muzeyi w'umumama asize abana bane, umubyeyi uriya w'umupapa John asize abana nawe bane. Hanyuma se mushumba buriya hari ukuntu abantu bajya babivugaho bakavuga ngo iyo wenda umuntu agiye gutabaruka nkuko agiye kugenda ari umugeni hari ukuntu ubona wenda muri iyo minsi nyine ubona ko asa n'umuntu uri kwitwarika cyangwa akavuga nk'utuntu wumva kuko biri kose hashobora kuba hari mwibanga mwebwe mwambabonaga gute nk'abantu mwabanaga hafi cyane cyane ku mwabanaga no mu buzima bwa Gikristo. Muzukuri kuri ico kibazo nta sign nimwe nabonye igaragaza ko bagiye kwitaba Imana. Twari tubana baransezeye baja kugenda nta yindi sign navuga nashoboye kubona. Hanyuma mushumba hari ikindi kintu cyari cyavuzweho na cyane cyane nicyo nifuzaga ko wenda wasobanurira abantu badukurikiye. Abantu baravugaga abantu bamwe bakavuga bati nta bantu b'Imana bapfa kuriya muri buriya buryo impanuka nkiriya bakavuga bati wenda basize abana bakiri bato wenda nibwo ubuzima bwari bukiboneka cyane cyane bashingiye kuri Pastor Théogène bakavuga bati bariya abantu batanzweho igitambo. Mu byukuri pastor nk'umushumba wasomye ijambo ry'Imana uzi icyo Bibiliya ivuga umuntu w'Imana bashobora kumutambaho igitambo bigakunda? Iyo aboruse muri icyo kibazo kugira ngo ncumve neza nkumve neza nicyo se mushito washaka kubaza. Nari mvuze hari ukuntu abantu bagiye bamwe babivugaho bakavuga ko wenda bakurikije ukuntu nyine bapfuye uburyo bapfuyemo byagiye bivugwa ku ma social media cyane cyane hano iwacu bavuga ko bashobora kuba baratambweho igitambo. Mu byukuri umuntu w'Imana nk'umushumba wasomye Bibiliya uzi ijambo ry'Imana rivuga umuntu w'Imana ashobora gutambwaho igitambo bigakunda? Ibyo ntibishoboka ntibishoboka kubera ko ndizera yuko Imana yadushyiriyeho urugabano umwana w'umuntu adashobora kurenga. Yego. Nzi ko iminsi yabo yo kubaho Imana niyo yayigenye
igihe cyo guta cyo gutaha kwabo imana niyo yakigenye n'ikizi biravuga ngo umubare we w'amezi umubare w'iminsi imana niyo yabishe nta muntu wabyongera nta n'umuntu wabi wagabanya yego kuko ni ijambo ry'imana rivuga niko biravuga ngo iminsi yo kubaho k'umuntu irabaze n'umubare w'amezi birabaze niyo bavuze gutyo aravuga ngo wamugeneye igihe ntarengwa imana yagenye igihe ntarengwa cy'umuntu nta mwana w'umuntu wacyongera nta mwana w'umuntu wakigabanya yego muri make ntabwo bishoboka ngira ngo hari undi mupasteri nari navugishije abantu barusheho gusobanukirwa ntabwo bishoboka ko umuntu uri mu biganza by'Imana Satani yamukuramo akamwica ntabwo bishoboka niko mbyizera ya hanyuma iziko yego iminsi iba yageze ya minsi yagenwe n'Imana hanyuma mushumba wenda tugira ngo tukurekure aho ngaho muba munafite akazi kenshi nka mwabaye inaha muri Afrika muhamara igihe hanyuma wenda ntago tuzi igihe mumaze ariko mumaze muri aho ngaho muri Amerika ariko uko biri kose ni igihe kitari gitoya kubera ko kugira ngo mugere ku rwego mukora itorero ribe rikomeye byatwaye igihe iyo urebye uburyo by'abantu bakunda Imana cyangwa se abantu bakunze gukizwa cyangwa se bakunze ubugingo sinzi niba ariko nabivuga aho muri Amerika na hano iwacu mubona itandukaniro ari irihe navuga ko ubukristo buri mu kanwa waje ari umukristo akomeza kuba ari umukristo waje atarabifashemo birarangira ndizera ko kwizera ko umuntu Imana yiyizeye nzambwira ngo imitungo yindi ntabwo tuba tuyimukana nk'inzu bubatse muri Afrika urayisiga ariko ubukristo wa bwawe urabwimukana niyo mpamvu muri imza y'imza ravuga ewe ndi umukristo wo mu mutima umukristo akomeza kuba umukristo utari umukristo Amerika iramufasha kuba yabivamo hari uburyo hariho imiryango myinshi ino ibikingutse ituma abantu babivamo yego hari izo iyo miryango myinshi ibikinguye kugira ngo umuntu ananirwe kuruta iwa tuvuge ku rugero nko ku cumweru abara amahitamo menshi yo gusenga no kudasenga hari ibikorwa byinshi by'abana ibikorwa byinshi abantu baba ari busy rero hano harimo imiryango myinshi yo kubivamo irashobora kuba yabaho kuruta muri Afrika ariko umukristo ni umukristo umukristo ni uwo mu mutima uri muri Afrika uri muri Europe uri muri Amerika umukristo ni umukristo none burya rero aba ibintu abantu bajyavuga batekereza bavuga ko ngo iyo umuntu avuye hano direct ahita aba umupagani ntabwo ari byo ahubwo hari abavuye muri Afrika ari abapagani bashika ino bakaba abakristo cyane none se pasta ubwo gute se kuko hano akenshi usanga abantu ibintu bituma abantu basenga harimo n'ubukene harimo n'ibibazo wenda bigatuma aguma hafi avuga ati reka niyegereze Imana kandi aho ngaho ikibazo cy'ubuzima kiba gisa n'icyagabanutseho ubona ko ubuzima bw'ibanze buba bushoboka ubwo ni gute umuntu ashobora kuba avuye hano akaba umukristo ageze aho ngaho cyane bivana n'igihe umuntu yahuye n'Imana bivana n'impamvu yatumye uhura n'Imana cyo kimwe ibyo wenda simbijamo kure harabahuye n'Imana mu gihe runaka ahantu runaka nari nkubwiye ngo abaje ari abakristo bavuye ngo bagere no baba bakristo cyane harabavuye ari abanyantege nke ngo bagere no baba abanyantege nke cyane harabavuye abanyantege nke ngo bagere no baba bakristo cyane ubukristo sahantu n'umuntu yego yes icyo nakongeramo wenda utashoboye kubaza muzukuri aba bantu bara abakristo bacu bara bakora umurimo w'Imana bari bazindutse kandi baradusezeye kandi bari barabaturanye n'abantu bari baravuye mu makamba amwe n'abantu bari baranye n'abantu bari bagiye mu bikorwa byabo
muzukuri navuga ngo numva abantu ngo bari bagiye gukora ubukwe ngo bari bafiance ayo makuru iko ari ikinyoma agararaho kubera ko ntabwo ninje mu buzima bwawo buri person cyane ariko uyu mupapa witabye Imana yarafite umugabo yarafite abana biwe bane uyu mupapa wundi yarafite umugore yarafite abana biwe bane mu byukuri gusa n'abantu bahujije urugenzi n'abantu bari bagiye mu gihugu kimwe baje baturukamo ibyo kuvuga ngo gusa n'ikindi nashoboye kumenya nuko uno mu mama Pasteur Théogène yari musaza we mu buryo bw'umwuka umuntu babanaga buri hafi yafashaga mu bikorwa yakora so ibyo kuvuga ngo gusezerana ni ikinyoma twarababaye kubabura twarababaye kubabatira mu isi ariko ico tuzaza nuko umuntu wese wabzawe n'umugore afite igihe Imana yamugeneye cyo kubaho kandi wenda narubimbajije uyu munsi witwa John Yenga John Yenga yashinguwe mu gihugu cy'u Bugande uyu mu mama wundi nawe Uwineza Devota nawe azashingurwa wejo kuko twashoboye kuganira na embassy yacu yaka iri muri Kampala ya US bigaragara bigoye cyane gukura imirambiriya bisaba gukorana n'abindege bisaba gukorana na embassy bisaba gukorana na funeral home bisaba coordination nini cyane pe kandi cyane kuri mirambiriye so kubera yuko ya mu gihugu cya Uganda hari imiryango myinshi biba ngombwa yuko ba amaziko azabera mu gihugu cy'u Buganda rero John bamushingura umunsi wa gatatu uyu mama Depota nawe bazamushingura umunsi wejo kuwa kane ndibaza hatagize igihinduka rero tukaba natwe dukomeje kubwira umuryango wa marehemu Pastor Theo ngo wihangane n'izindi nshuti n'abavandimwe Rwanda barunda bakongomani si yose yumvisha amakuru yateka babara natwe dukomeje kuyihangana ndetse n'uriya wundi mupapimwe ntashoboye kumenya cyane bavuze wari uri kumwe na Theo imiryango yose turayifuriza gukomera no kugira kwizera ko tuzababona nitugera mu bwami bw'Imana yego murakoze namwe Imana ibahe umugisha pastor yego sande ndazi ko itorero tuzamumisinga uyu ni Madame Bosco uyu ni umwana we muto yasize reka nsabe n'abandi bana be batambuke hano reka nsabe uriya mutambuke abana be nimutambuke hano niwaombe mukuja hapa mbele uyu muhungu yakurikiranaga n'uyu mukobwa uyu nawe n'umusore we wakurikiranaga n'uyu muhungu uyu niwe mfura yiwe uriya n'umukazana we aba n'abuzukuru babo aba n'inshuti bateranye reka nsabe bahura ave hasi nawe ni murumuna we ni kombe ndu gusimame unaza ukapita hapa mbele pita hapa mbele kugira ngo abantu bakumenye ni murumuna wa marehemu benshi mwarimu muzi nuriya ni madame we abenshi bamuzi kubwo kwitaho gifti aba nibo bantu basizwe n'imiryango yabo abandi twebwe twese n'inshuti zabo ziri hano marafiki na ndugu wako hapa ariko turavuze ngo itorero pole sana ndagira ngo dufatanye dusenga Imana hanyuma ndavuga ijambo ritoya hanyuma tuze kuganira ku bintu bibiri agakurikirwa n'uyu musore And then the following is him. Agakurikirwa n'uyu mukobwa. And the girl. Na papa wa muramubona. And that's the father. Turaza gukora ibintu byo gusengera uyu muryango. We're going to pray for this family. Turabikora buke. We're going to do it in a little time. Turaza gukomeza kubasengera ku mugoroba. And we'll also continue praying for them in the afternoon.
amagambo yacu ni make cyane our words are very little ariko tunasema pole sana but we say sorry data se winfos God is the father to orphans data waturemye atuzi data yaturemye imana yaturemye ituzi and God created us as he knows us murabizi ko devota yapfanye nane nabahaye ifoto ngo yadushireho kora ngo batabumuzi bazo kwimenya if you can put the picture there will be great please rekansabe madame bosco tambuke hano uri ani marehemu mama wabana devota uwineza rekansabe mama ari yarasotse hanze katwihangane aze nari bivuze ko muzukuri mama yari umukristo w'itorero yari umurinzi arimbaga muri Rehoboti yakoraga imirimo mu itorero kandi yaranasezeye ku cumweru harabaza kuvuga ngo uyu nguyu yagiye gute yaransezeye nagiye kuja muri Canada ndavuga ngo reka nshiremo nishuriremo international cyangwa se service ya Canada Mexico ndayishurira sinari nzi umutima warambwiye ngo ndari emergency yoba ndayishurira maze kuyishurira ngeze ku cumweru arambwira ngo ndagiye ariko twe twari tuzi ko agiye azindutse azagaruka mama nikombe kujya hapa mbele mujeni wa Yesu wite kure ari afiyo kuzaka tujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru yateguriye abamwizera bose Yesu witegure ari afiyo kuzaka tujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru yateguriye abamwizera bose Aleluya mujyani wa Yesu witegure ari afiyo kuzaka tujyana Charo tiza yomwe juru yateguya bamizera bose Uri afiyo kuza bona Yesu aje kuya numugeni wamwemeye azareba imyambaro yumugeni ariyo mirimo yo gukira Afiyo kuzabona Yesu aje kujya n'umugeni wamwemeye azareba imyambaro y'umugeni ariyo mirimo yo gukiranuka mugeni wa Yesu witegure ari afiyo kuza kutujyana mu byicaro Yomwijuru yateguriye abamwizera bose Mugeni wa Yesu witegure ari afiyo kuza kutujyana mu byicaro byiza Yomwijuru yateguriye abamwizera bose Umugeni amaze kwemera umukwe abazi ko ari we bazabaniteka akamenya ko asize se na nyina akabana n'umukwe uteka byose Umugeni amaze kwemera umukwe abazi ko ari we bazabaniteka Kamenya kwasize sena nyina akabana n'umukwe uteka yose Mugeni wa Yesu witegure ari afiyo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru yateguriye abamwizera bose Oh, mugeni wa Yesu
icharo jiza yomwijuru yateguri abamwizera bose uzabarubukwe urutugo mwisi kuko uzatabana abamarayika abo bazaba bafite amatsiko yo kure uwo mugeni wa Yesu uzabara ubukwe burutubwo mu isi kuko uzatabana abamarayika nabo bazaba bafite amatsiko yo kure uwo mugeni wa Yesu uzabara ubukwe burutubwo mu isi uzatabana abamarayika nabo bazaba bafite amatsiko yo kureba uwo mugeni wa Yesu mugeni wa Yesu witegure ariyo mfi yo kuzakutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru yateguri abamwizera bose mugeni wa Yesu witegure ari hafi yo kuzakutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru yateguri abamwizera bose imisi ba myinshi igahimwa n'umwe ariko umunsi nzabona Yesu ndusanzwe aza umutima wanjye kunezerwa kandi ugazaza nawe Yesu ukaza kugenza imisi ba myinshi igahimwa n'umwe ariko umunsi nzabona Yesu ndusanzwe aza umutima wanjye kunezerwa kandi ubwazaza nawe azukaza kugenza iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe ariko umunsi nzabona Yesu ndusanzwe aza umutima wanjye kunezerwa kandi ubwazaza nawe azukaza kugenza uwo munsi iyo nkutekereje ndakumbura agira amatsiko yo kureba ibizabaho ariko icyo nzi neza uzaburutiyindi kuko uti Yesu aho kubisi yarema uwo munsi iyo nkutekereje ndakumbura kagira amatsiko yo kureba ibizabaho ariko icyo nzi neza uzaburutiyindi kuko uti Yesu aho si yarema uwo munsi iyo nkutekereje ndakumbura kagira amatsiko yo kureba ibizabayo ariko icyo nzi neza uzabura utiyindi kuko uti Yesu aho kubisi yarema nubwisi ndushya ariko ndasiganwa nshaka gusingira cyo Kristo yamfatiye ari n'umwambaro mwiza yambikiye byanifuza ko nawe wazawambaraho nubwisi ndushya ariko ndasiganwa nshaka gusingira icyo Yesu yamfatiye ari n'umwambaro mwiza yambikiye byanifuza ko nawe wazawambaraho nubwisi ndushya ariko ndasiganwa nshaka gusingira icyo Yesu yamfatiye hari n'umwambaro mwiza yambikiye yanifuza ko nawe wazawambaraho uwo munsi iyo nkutekereje ndakumbura nkagira amatsiko yo kureba ibizabaho
ari kwicyo nzi neza uzamurutindi kukuti Yesu ahubuvisi yarema uwo munsi yo ngutekereje ndakumbura agira amatsiko yo kurabiba izabaho ari kwicyo nzi neza uzamurutindi kukuti Yesu ahubuvisi yarema. Uzi iyo tuvuze aya magambo kuza kwa Yesu bimara imibabaro cyane. Ikintu wabwira umuntu wabaye ndukumugura kwese azaza umunye yavuze ngo ntere muhozi ndaruha bambwiye kwese azaza ndaruhuka. Amen. Ikintu cyonyine wabwira umupfakazi, wabwira impfubyi, wabwira umuntu wese, wabwira ubabaye, wabwira urwaye, wabwira umuntu bitemera, wabwira n'uwo byemera, kimara umubabaro. Paulo yaravuze ngo mumarane ishema wabakubwira ayo magambo Yesu kubazaza biraduhagije. Amen. Reka rero nsengera abantu twari kumwe babwira ko Imana itabahamagariye kurya no kunywa ku Yesu yaje ibiryo bihari toronerezamo akabazakomeza kurya umugeni wa Yesu ugomba kwitegura. Yego. Dusenge Imana yacu Imana ngushimire uyu mwanya mwiza waduhaye wo kwibukiranya ko abera bazataha kandi ko umugeni ari no mu isi ariko akeneye kwezwa no kwambara imyambaro y'ubukwe kugira ngo umukwe naza asange yiteguye. Mwami sengeye umuntu wese turi kumwe muri icyo kiganiro umwibutse impamvu wamuhamagaye. Ntabwo waduhamagariye kurya no kunywa kuko n'abadasenga bararya bakanywa, abadasenga baba mu mazu meza, abadasenga bafite imigisha y'inaha, ariko icyo badafite ni ubugingo. Twebwe rero twarakumenye tumenya ko nyuma w'ubuzima hari ubundi. Abandi bameze nk'amatungo bararya bakanywa bagapfa bikarangira niko bibwira, ariko tuzi ko nyuma y'ubuzima hari ubundi bugingo, hari iyindi si tuzaturamo. Umugisha uwo twabanye wese arushaho guhora yiteguye kuza kwawe cyangwa ateganye ko yanasinzira mbere ko Yesu aza, Yesu yazagaruka akaza kumusura. Cyama amagambo yawe mwami ukayaha imbaraga zo gutuma bayumva kuruta uko twayavuze kandi izo mbaraga zirahari. Turifuza ububyutse, ububyutse abaguye n'abatuguze bakumenya, turagenda ku munyu w'isi tukava mu gasuzuguro k'abadayimoni batwishyira hejuru bakadukandagira uko bishakiye. Dukeneye ko n'umwuka aramanuka mu itorero abantu bakamwitorera icyo ari cyo. Warakoze Mana mu izina rya Yesu, ugira neza. Amen.